Yo, Kiramani noneho ibintu byamucanze. Kiramani ibintu byamubanye ibindi bindi. Kiramani noneho ntago azi ikintu arakora, wenda ngo abe yakomveka Queen areke kuba yirukanka mu bintu by'ubukwe. Ese man, Kiramani nibamara kumuvumbura ko ari we James, murabona Kiramani bazamwakira ute? Ese urabona Queen azemera akamuha urukundo nka James, cyangwa se azemera amuha urukundo nka Kiramani? Guys, murabizi ko filime yacu Ibanga iri kugenda ifata indi ntera. Murabizi ko filime yacu Ibanga ahantu iri kugana ari ahantu heza cyane, kandi murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Murabizi ko mwe mudahari ntitwaba turi hano ngo tube tubagezaho ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Guys, ese wowe utekereza ko Queen azemera agaha Kiramani urukundo bagakundana? Ese ubona Queen azemerera Kiramani akamubera umugore? Guys, ese ibaze Queen namara kumenya neza ko Kiramani birirwana ndetse bakorana ibintu ibyo ari byo byose, akamenya ko ari we James, ese ubona Queen we azabyakira ute? Guys, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe hano kuri Venke Empire niba uri umukunzi w'Ibanga. Icyo nkusaba ni ukugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, ubundi umbwire ukuntu uba wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, Queen ubona azihanganira kumenya amakuru ko Kiramani birirwana ari we James? Ese ubona Queen icyo kintu azapfa kugihanganira akababarira Kiramani bakomeza gukundana? Ese Kiramani we azabihingutse ute abibwire Queen ko ari we James? Ese guys, urabona Kiramani bizapfa kumukundira kugira ngo abe yatobora avuge ko ari we James? Guys, biragoye, ndetse Kiramani biramukomereye kugira ngo abe yatobora avuge ijambo ko ari we James. Kiramani biramukomereye kugira ngo abe yatobora avuge ko ibintu byose akora ndetse n'ibintu byose yakoreye Queen ari we wabikoze mu rindi zina rya James. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, wenda gusaba kugira ngo unubire kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, cyangwa se bande essentielle yose ya filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe ko noneho twabonye Nyambo yakamejeje, Nyambo ko twabonye ko yariye umwanda, Nyambo ashaka kugira ngo akore buri kimwe cyose kugira ngo abone ukuntu yabona Niyori, kandi Nyambo turabizi ukuntu akunda Niyori, buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abe yabona ukuntu afasha Niyori. Ese guys, urabona ko Nyambo araza kuba yashakisha Niyori mpaka amubonye? Ese guys, urabona ko birakunda ko Nyambo yajya i Kigali agashakisha Niyori akamubona? Guys, turabizi ko Ive ari kumuhishira, turabizi ko Ive adashaka ko Nyambo yazi we ngo babane, kubera ko Ive azi neza ko Niyori ubu ngubu bari kubana mu rugo rumwe. Turabizi ko Ive adashaka ko Nyambo babana ahantu hamwe. Ese guys, Nyambo namara kuvumbura kuno kuri kose ko Ive ariwe ubiri inyuma kugira ngo Niyori abe yabura, ese ubona Ive azaba agifite ijambo muri Gasharu? Guys, turabizi ko Ive nubwo buri kimwe cyose akora nawe kugira ngo abe yabona ukuntu atsindira Nyambo, ariko akabinyuza mu nzira mbi. Turabizi ko Ive aba ashakisha uburyo yatsindira Nyambo, ariko inzira abinyuzamo ntago yemewe. Turabizi ko Ive buri kimwe cyose agikora kugira ngo abe yareba niba yatsindira urukundo rwa Nyambo, ariko abikora ahubutse. Ese guys, ubona Ive atarikorereye ishano? Ese ubona Ive igikorwa yakoze ari igikorwa cyamuhesha urukundo rwa Nyambo? Guys, turabizi ko Ive yahemutse, turabizi ko Ive ari umuhemu, turabizi ko Ive ibintu yakoze adakwiye kuba yababarirwa. Turabizi ko Ive kugira ngo ababarirwe bizava kure. Ese guys, ubona bishoboka ko Ive bazageraho bakamuha imbabazi? Ese ubona Ive bikwiriye ko bamubabarira ndetse ibikorwa byose byakoreye Niyori? Bakabyirengagiza. Guys, biragoye ko Yves ishano yikoreye azaricika amahoro. Biragoye ko Yves igikorwa yakoze cyo kuba yafata Niyori akamushimuta ndetse akamutandukanya n'abantu bakunda, biragoye ko Yves nibamara kumenya ukuri kose ku biri inyuma, akamenya ko Yves ibi byose ari we wabikoze, biragoye ko Yves bamuha imbabazi. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga wowe, ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe, ubundi ube wambwira ukuntu uba wumva kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, Nyambo urabona azapfa kubabarira Yves mu gihe azaba yamenyeje ukuri kose? Ese ubona Nyambo azabona Niyori byihuse? Guys, turabizi ko Nyambo yamaramaje mu kuba yashakisha Niyori byanga byakunda. Turabizi ko Nyambo yamaramaje mu kuba yashakisha Niyori uko byagenda kose mpaka amubonye, kandi turabizi uburyo Nyambo yemeramo Niyori, ku buryo buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abe yabona uburyo yagera kuri Niyori. Turabizi ko Nyambo yemera Niyori bya danger, ku buryo n'ikiguzi byamusaba cyose yagitanga kugira ngo abone amakuru ya Niyori y'ahantu ari. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga nawe, ndagusaba kugira ngo bakora subscribe hano kuri Fenke Empire, kugira ngo tujye dukomeza tugendana muri ibikorwa byose tuba turakugezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ukuntu muri abantu b'intwari hano kuri Fenke Empire, murabizi ko ibikorwa byose ari mwebwe tuba turi gukorera. Ese guys, utekereza iki mu gihe Niyori yabonetse? Ese utekereza iki mu gihe Niyori bamaze kumenya amakuru ko abana na Yves? Ese utekereza ko nibamara kumenya amakuru yose ko Niyori abana na Yves, utekereza ko Yves azongera kubaho yishimye? Turabizi ko Yves igiturage cyose cya Gasharu nta n'umuntu n'umwe uzongera kumuvugira neza. Turabizi ko Yves twari tumuzi muri Gasharu nk'aho ari umuntu w'inyangamugayo. Turabizi ko muri Gasharu azahita atandukana n'abantu bari bo bose bo yigeze kumenyana nabo. Turabizi ko Yves azahita bigicibwa muri Gasharu. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga rero, icyo nkusaba ni ukuba wakora subscribe no ku Venke Empire, kugira ngo tube twajyana mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ukuntu muri abantu b'intwari hano kuri Venke Empire, kandi murabizi ukuntu muri ab'agaciro kuri Miss Nyambo. Ese guys, wowe iyo utekereje ko ubu ngubu tuvugana Niyori yamaze guhura na Queen ndetse banabaye n'inshuti, utekereza ko Queen yapfa kuvumbura kuri atari Kiramani, usibye imivugire n'imigendere ndetse n'imirebere? Ese guys, ubona Niyori amaze kumenya ubwenge, ubona atabaho neza muri Gasharu? Ese ubona Niyori amaze kumenya neza ko hariho undi muntu rwamugani basa, ndetse undi muntu banavuga kimwe, ndetse banavuka ahantu hamwe, ese guys, ubona Niyori atabona ukuntu abaho? Ese guys, Yves murabona azava mu cyaro agasanga Niyori ukuntu yamusize ariko ameze? Ese ubona Yves nava mu cyaro azasanga Niyori mu mujyi, ndetse akamusanga ahantu ho yamusize? Guys, turabizi ko Niyori nawe adakunda kwicara ahantu hamwe. Turabizi ko Niyori nawe ikintu cyo kwicara ahantu hamwe ngo atuze, turabizi ko icyo kintu kidapfa gushoboka. Niyori turabizi ko ataguma mu nzu imwe ngo bikunde. Ese guys, Niyori najya hanze, agasohoka hanze, agahura na Papa Kiramani, ese guys, ubona Papa Kiramani yamukorera iki? Ese Niyori asohotse agahura na Mama Kiramani we, ubona byagenze ute? Ese Niyori asohotse akongera agahura na Queen cyangwa se na Soso, ese ubona Niyori byabifata ute? Guys, wowe icyo nkusaba ni ukuba wakora subscribe no kuri Venke Empire, ubundi tugakomeza tukagendana nibura umukunzi wa filime yacu Ibanga. Icya kabiri nkusaba ni ukuba waba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, kugira ngo tujye duhorana tugendana mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Ese guys, utekereza iki kuri Kiramani? Ese utekereza iki kuri Queen? Guys, ntabwo atindiye rero, kongere duhure ku yindi episode ikurikira filime yacu Ibanga, turebera hamwe ubukwe bwa Kiramani ndetse na Queen, uburyo buzagendamo, ndetse n'uburyo Nyambo agiye kuba yashakisha Niyori, nimba azamubona cyangwa se nimba atazamubona. Guys, rero twongere duhure ku yindi episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari.